ntabwo nzarambirwa kubaririmbira iby'urukundo rwe nuko yababajwe yanyemeye nk'inshuti ye zavuga hose izina rye. Gutukana ni icyaha, ariko nari mvuze ko nzabavunira umuheto abanza. oya ni icyaha, ntuzongere gutukana. Icyo gitutsi ni kibi, nta nubwo Imana icyemera. Ubu uri gutukana nubwo si ubwo wihannye iki. Okay, nta cyo nanone Imana imbabare. Ariko ugomba kugira urya ukagira peti. Peti nyine nafashe agacupa buze nanywera super deep ushaka kunzanira. Reka nimba utarakizwa rero ubwo uba wigendeye, ubwo uzakizwa utakijijwe. Mbese wakijijwe kandi umbwira ko ushaka amacupa. Ngasoma muri Luka. Muri Luka ahehe? Ntago mazi. Yesu Kristo ashimwe. Muraho murakomeye bakunzi ba GBN Christian TV. Izina ryanjye ni rya rindi ni Bamurore Jeannette, abanyoboye tore bita GBN Christian Church. Abafite channel yitwa GBN Christian TV. Mukande subscribe, comment na like kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho neza. Turabakunda cyane abari mu mahanga, mu bihugu bigiye bitandukanye, mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Turabakunda cyane mwebwe mudukurikirana ku manywa na nimugoroba. Imana ibaha umugisha kandi kirutaho izabaha ikamba ry'ubugingo ritangirika. Kandi ibyo mukora byose muhirwe, abari mu kazi muzamurwe, abari mu gucuruza Imana ibazamure muhirwe, mu izina ry'Imana yera ribamamaza, Imana ibamamaza. Nicyo mbifurije. Abari kwiga Imana ibahe gutsinda, kandi nzi neza ko Imana iri kumwe namwe kandi izabana namwe kuko Imana irabakunda. Hanyuma tugiye kuririmba indirimbo, ariko mbere yuko turirimba reka nsenge. Imana turagushimiye ko wabanye natwe ukaturinda gitondo cy'uyu munsi, ukarinda imiryango yacu, ukarinda abacu n'ibyacu, ntuhabwe icyubahiro. Dusengeye abarwayi bari kwa muganga kugira ngo bakize, abafite intimba n'agahinda kugira ngo yibamare, kandi ukinguriye buri wese kugira ngo ahabwe umugisha n'Imana. Turasenze Imana kugi destatobe kugira ngo igaragare kuboko kw'Imana yera, kugaragare hagaragara imbaraga bw'Imana gusa, hagaragara igitinyiro cy'Imana, haba ari cyo kigaragare ubwo ijambo ry'Imana rigiye tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Buri wese naryumva yumva akangutse muri we, akanguke mu mutima, akanguke Mana, ukangure n'ibye byose. Turasenze Imana kugira ngo igaragare mu gihugu cyacu, igaragare mu bihugu bigiye bitandukanye bya Afrika, mu bihugu by'Uburayi. Ugaragare nk'Imana, tukeneye kugaragara, hagaragara insinzi yawe Mana, tukeneye ko wigaragaza. Urakoze kumvishe gusenga kwanjye kandi ko imbaraga zawe zigaragaye. Haleluya. Urakoze kumvishe gusenga kwanjye mu izina rya Yesu, amen. Nigihe giti ntambari gashira, nigihe gitumura bugacyahwa, noneho nkarambika umutwe wanjye muri rwa rubavu rwa Yesu nkunda. Ijuru nizageramo ibyaha, nicyo gituma wuzuye amahoro. Ijuru nizageramo ibyaha, nicyo gituma wuzuye amahoro. Umubabaro n'uw'igihe gito, ijoro naryo ni iry'igihe gito. Ndirira kenshi muri iyi si ndimo, ariko nuko ntarabona Yesu. Hazaba w'igitondo gihoraho, nibwo ntazongera kurira ukundi. Hazaba w'igitondo gihoraho, nibwo ntazongera kurira ukundi. N'igihe gito ngifite umuruho, n'igihe gito nkazabona Yesu. Nibwo nzaba ntandukanye n'ibyago, nzaba mbumbatiwe mu maboko ye. Ziko mu ijuru hatari umwijima, habaye umucyo uhoraho iteka. Ziko mu ijuru
hataba umwijima habaye umucyo uhoraho iteka. Noneho ntacyo mubabaro untwaye kuko nza wibagirirwa kwa Yesu. Nubwo ngifite kubabazwa mu isi, mu ijuru nta mubabaro n'urupfu. Imana izaha nagura amarira, izavanaho umubabaro wose. Imana izaha nagura amarira, izavanaho umubabaro wose. Amen. Imana ishimwe. Sime umeze bite ko tubona waje ryari? Naje kare. Waje kare. Nese bimeze bite? Njyewe rwose ntago ndi kubyumva mere. Suri kuririmba? Yego ndi kuririmba. So uzajya uhura muri Bibiliya mere wowe ururirimba ibintu byawe wowe ubona ibintu uzabishobora? Nzabuzwa n'iki se kubishoborega nkorera Imana nyamana? Ahubwo se ko mbona wambaye ingofero, umuntu ayubaha Imana agakuramo ingofero, agakuramo kuteri mu matwi akubaha Imana. Nubaha Imana se ndubaha Imana nazi cyakoze wenda mere wanje nakuba, ariko se ndubaha Imana nazi ngewe. Ugomba kubaha Imana. Kubaha Imana nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ariko nta byaha mfite. Urabizi rwose, urabizi. Nta muntu n'umwe ubaho atagira icyaha. Arubwo ndagutuka? Nta muntu n'umwe ubaho. Wanda nkagenda sunuma nkagenda ndananyaruka. Ni muri bana bawe banyaruka. Oya nkubaza unsubize. Ndagusubiza. Ndashaka kukubaza. Akomera undi ngiye n'icyaga kirangije rwose ngiyewe nkumva agacupa mere rwose ngiye. Oya ugomba gukizwa nkagusengera, ntabwo ugomba kunywa inzoga. Ntabwo mu nzu yanjye hageramo inzoga. Hakomera wizi ko ngiyewe ndibeta nkajya kukanywera hirya. Oya nibi ugomba gukizwa ukakira umwami Yesu nk'umukiza wawe, akakubera ubuturo mu bugingo bwawe, ukazabona ubugingo buhoraho. Ubwo se uramutse upfuye ukarimbuka, ukabura ubugingo ukajya kwa Satani. Abantu basenga ntibapfa. Nta Bibiliya uzi ukuntu ivuga, iravuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwuka. Umwami atiye baruhuke imiruho n'imihati. Bibiliya si Bibiliya, nanjye ngende ndashaka kwandika igitabo cyanjye cya Bibiliya. Reka da ntiwabishobora. Erega iki gitabo cyahumetswe n'Imana kigira umumaro kuri twebwe. Cyahumetswe n'Imana, cyahumekeye ngenzi yuko kino gitabo cyane. None se ntago musoma ahantu handitse ngo Dawidi? Nyine erega n'amateka y'ibyabayeho. Samuel se ni amateka y'ibyabayeho. None se abo ba Salomo ko ngenzi Salomo hano duturanye hano hirya kwa Jacques Claude. Oya Ramu petit twa Jacques Claude. Ntago uzi ura mwana witwa Salomo. Reka nkubwire. Salomo no n'ibyaha. Ya baba no nitabara ari muri. None ngo rambwira ngo ba Salomo ngo biki ngo bahometswe ni ngewe ndabizi neza n'abantu babesikoro babaze babyanditse byo. Hoya. Reka nkubwire. Tega amatwi nkubwire. Uyu nguyu Samuel Hana yaramutwise, ariko yamutwise mu gihe cyari bikomeye, yari yarabuze umwana. Ajya gusenga Imana. Imana yamubwira ngo nzaguha umwana w'umuhungu. Urumva ngo kandi uwo mwana azaba umutambyi, azaba umucamanza mu Bisiraheli, uzamwite Samuel. Ngo Imana imukoreye igitangaza, arabyara. Amaze kubyara abyaye Samuel, ngo aragenda ajya gushima Imana. Imana imaze kumuha umwana nibwo agiye gushima Imana. Ngo uwo mwana ngo aragenda amushyira mu rusengero, ngo Imana ikajya imubonekera ninjoro aryama, ikamubwira ngo Samuel, undi akitaba. Yakwitaba akabura umuntu umuhamagaye, kajya kwa akamubwira. Ubwa mbere, ubwa kabiri bibaho, ubwa gatatu bibaho. Aragenda amubwira ngo genda utuze wumve iryo jwi ni iry'Imana. Urumva nibwo Imana yari imuhagurukije gukorera Imana no gucira Abisiraheli imanza. Muri make yari umuhanuzi uhanurira amahanga. Ikindi cya kabiri, uwo nguwo Salomo uvuze, Dawidi yabayeho ari umwami. Dawidi yaragiraga intama. Sibyo? Dawidi muto yabaje bavuga. Wakubise ngo wa muji muremure ngo weje. Hako nani mpamvu numva kuba ndi mutoya. Ntabwo umuntu ngiye yazanyemera ngo ni munene ngo neje ngo arateruye. Nanjye namira nka Dawidi. Paf! Tamurangiza. Ndobewe ko. Yewe. Ngiye zabaza. Umva se nkubwire. Dawidi nawe muri icyo gihe Imana yari yaramutoranyije kugira ngo azayikore, nubwo yaragiraga intama
zase Yesayi ngo ariko Imana yari yaramutoranyije kera ngo kuko yajyaga ngo acurangira Imana ikishima ngo agataraka kabyina ngo Dawidi burya yari umucuranzi ukomeye. Kandi Dawidi yuwahaga Imana, yagendanaga n'Imana, yatinyaga icyaha ngo ari kwidubu ngo iyo yazaga ngo yarayifataga, umvaze ngo yarayifataga. Yari umukozi w'Imana, yewe Imana yari yaramutoranyije ngo yafataga idubu ngo akayasamura umunwa ngo agahita yica, ngo yamara kuyica ngo kubera yuko yabagije kurya intama ngo hakaza idubu akayica, hakaza intare akayica. Mbese Imana yari yaramuhaye imbaraga za zindi zikomeye zirenze. Reka nkubwira aho ngaho natagiye, tega amatwi se wumve. ngo nuko umwami Sawuli ngo aza kumenya yuko kwa Yesaya hari umwana w'umuhanuzi w'umukozi w'Imana ukomeye, kuko Imana yari yararangije kumwimikisha amavuta. Ngo imaze kumwimikisha amavuta sasa ngo atangira kumuhanuzi, sasa atangira gucuranga ubwiza bw'Imana bukajya bumanuka, umwuka wera akamumanukiramo, ngo yarangiza kumumanukiramo ngo agakora ibitangaza. Sasa ngo agasenga, yamara gusenga imyuka mibi igahagarara. Ngo aragenda ajya kwa Sawuli ngo akajya asenga, yamara kumusengera imyuka mibi igahagarara. ngo hashiraho iminsi ngo yajya kubona akamubona afashe icumu ararimuteye. undi kubera ko yarazi amacenga yo mu ishyamba ukuntu yizibukiraga intare cyangwa idubu, ngo agahita yizibukira rya cumu rigafata nko ku nzu, rigafata ku nsika, kuko kera bubakishaga urusika cyangwa bubakishaga urubingo. Urubingo uraruzi? Simbizi urubingo nimba uruzi. Ndabyibutsa urubingo ni bya bindi tweze kujya kwa mukecuru. Ego. Mabona abaji bagiye gutema ibyatsi birebire babahinka. Babyita urubingo rero. Nirwo bubakishaga ngo bikagenda bigafata mu rusika. Kuko Imana yabaga iri kumwe nawe. Sawuli yabonye yuko Imana izazamura Dawidi akaba umwami, nawe yagiraga Yeriko yarerekwaga, akabona ko azaba umwami. Ariko ngo umunsi umwe ngo bari bagiye ku rugerero, bagiye kurwana. Amen. Aho muji nawe yari rwose yari umunyabyaha. Umva manze bikubwira neza. Umuntu kukica ikiremwa cy'Imana, ubafata idubu ukica n'intama. None se ko yari ije kurya intama, basi wenda yari kuyihagarika. Yari kuyihagarika tese. None se nkubaza usubira icara hano. Abasomanzi nk'amazi basi. Oya gutuje gato uraza kuyanywa, mbanze gusobanure gatoya kugira ngo wumve naho intandaro ya Salomo naho yavuye. Mere rwose uwo mutipe rwose nawe yari umunyabyaha bya danje. Ubwo se nk'uwo muji ntukajye uvuga nabi. Ibyo bintu ni bibi. None se umuntu Satani yaza kukurwanya ukamureka? Murwanya kandi ikintu cy'Imana. Urumva we yicaga idubu kubera ko yari ije kurya intama ze, kandi nawe ntiyari kumusiga. Cyakoze wa mugani ndagasha. Nawe ntabwo yari kumusiga. Nagusobanurira ukuntu we yagiye kurwana wa mugabo muremure. Cyakoze uramujamo. Uramujamo cyakoze uzi izina rye se yitwa nde? Umutagani ntago cyeze kirakijama n'ikije ni bonsa nyi. Nabonaga ari ubundi. Oya ntukajye uvuga gutya ayo magambo, ubundi ntabwo ari ay'abantu abana b'Imana. Ariko nawe nuko ntase nyine uri ababona gatari bonsa nyine dafite atari. Uriya yari umugabo ngo warwanyaga Abisiraheli, akabarwanya ngo yabateraga ubwoba sana. Karakatipe kahita kagenda ariko bibona atarabyaye Dawidi. Ndeba do. Uri Dawidi? Dawidi rwose ubundi yarafite igara nk'iryanje. Waba Dawidi ariko umaze gukizwa. Ubu ntabwo uri gutyo, ntabwo urakizwa. Reba ibintu wambaye, reba nawe. Meri ni grief. Ubundi kubaha Imana no gukuramo ingofero, kayikuramo kubaha Imana. Iyo ngewe rwose nambaye ingofero nibwo mba numva nyine ibintu nyine biri fresh. Kandi buriya ngewe ukandenganya. Ngewe icyo nifuza kuri wowe, ndifuza kukizwa ukazaba nka Dawidi. Egos nawe Imana yaguha imbaraga, ukuzura umwuka wera, ukajya ukubita abadayimoni bose baje kukurwanya. Dayimoni none Dawidi ukuntu
ukuntu yarwanaga yafataga ingabo bakajya kurwana ariko ngo babanzaga kugisha inama y'Uwiteka ngo bamara kuyigisha inama ngo Imana ikabemerera bakagenda bagakubita Abafilisitiya ngo bakabakubita bose bakabavana mu nzira bamara kubavana mu nzira bagatangira kuririmba insinzi ubwo ukuntu baririmbaga insinzi nabona Imana he nge nkagenda nkayibwira ati ngewe ndashaka kurwanya ngewe umuntu wazanye icyorezo cya corona ni nakataka ubwo se uramuzi uwazanye icyorezo cya corona ni satani noneho warangiza ugakubita igini sasa ukarikubita wamara kurikubita rigahita ripfa kubera ko umwuka w'Imana aba yakumanukiyemo ubundi iyo umwuka w'Imana yakumanukiyemo nta kintu utakora ngo kigende neza nese wari umwuka umeze ute nge mba numva ngiye mubivuga ngiye rwose nkumva mwangurishije rwose umwuka w'Imana ntabwo uwuzi mba numva rwose mwangurishije pe mama ngewe ndashaka kunyegera tugasenga tugahamagara Imana nkakwigisha uko bigenda ukazaba nka Dawidi oya ariko ntukavuga ibyo terime izo terime ni za terime z'inyandagazi Imana itajya yemera ibintu Imana itajya yemera Imana yashaka kuyikurikira ukayubaha ukirinda n'abakobwa uracyari umwana mutoya abizi ko n'abatinya gusa nyine kereka wenda wa mbebe nyine twigana hariya reka nawe ugomba kumwirinda wenda ikibi reka nkubwire iyo ugiye mu bagore Salomo nawe ngaho unteye injuga ubu se ko Salomo yari afite abagore benshi ibihumbi bitari byo injuga ni igiki nyine ubwo nyine unyesikoro ntuzongere cyangwa nyine ntabwo nakwesikoroka ngiye mama wawe yakwesikoroka ngewe icyo nshaka kukubwira ni kimwe ese ko Salomo yashatse abagore benshi none erega icyo gihe bari babemerewe abo ngabo icyo gihe Imana yari yarababemereye ariko ubu ngubu ntabwo wemerewe gutunga abagore 2 cyangwa 3 ariko niyo mpamvu Salomo ni umwe gusa wowe wemerewe gutunga umugore ni bibi ntabwo Imana ibyemera Imana yemera umugore umwe nise Salomo ko yamukunda Imana yemera umugore umwe ntabwo yemera 2 Ako kara wenda nzagakunda nta mukobwa wo kwa nuzu uzamukunda utese kandi utarizuza imyaka yo kurongora ntituzakundana no ndabyanze banza wubaha Imana ugendane n'Imana ukunda Imana ibanze guha ubutunzi guhe buri kimwe cyose wifuza uyikorere uyiririmbire numara kwiririmbira nayo izakugirira neza iguhe buri kimwe cyose wifuza ariko arasenga uramwana arasenga meri none niba senga ukabashaka kuzajya kumugusha uswe no kwa padiri ari umuhereza kwa padiri akata ngenda shaka nimba ari umuntu ukunda rero ndashaka ko aza mu barokore muri ADPR naho ndashaka kukizwa ukaza aho nsengera nisuko nasengeraga nyine nkabona barana abantu ndinjira abantu bakandeba ndashaka kuza muri Gibeon uriya mwana nimba ushaka ko muzakundana ukazuzuza imyaka 25 muri kumwe ndashaka kwaza natajya muri ADPR aze muri Gibeon none sugo ngiye ikibazo rero ngiye ninjiyemo hariya mu rusengero nanga ko abantu babandeba baramwinjira ku muryango kwinjira bakureba nta muntu ukubona baba bari kuririmba bari guhimbaza Imana baba gushaka wiye cyakoze wenda ariko mubaza usubiza umusore mwiza cyane ko rya ari we barangamiye amaso ariko bere ubundi ntabwo ubibona inyana ni yamwe reka nkubwire ubundi waribyaye inyana ni yamwe ubundi n'abamvu nanjye mbavuga ni nzaba nka Dawidi ku buryo n'umuntu uzajya kureba nzarikaragiramo ntago ngiye cyakora rero urashekeje ibyo bintu uvuze ni ibiki gukaraga ni ibiki nzahita nyine mufata nyine yankoni nk'aka boro nyine wa muji yakoze yafashe umuji ariko icyo kintu ntago gishaka kukivuga nyine ryabuye nyine ibuye nyine yafashe yakaraze arangije ari kubita Goliyati ariya mugabo rero yari yarananiranye mu Bisiraheli yari yarateye ubwoba Abisiraheli ariko Dawidi yaje yamukubise ibuye rimwe mu ruhanga ngo arangije akajya aririmba yahise ngo abagore bateye indirimbo bararirimba ngo Dawidi yishe inzovu ngo Sawuli yishe ibihumbi Sawuli yishe ibihumbi Dawidi yishe inzovu nibwo Sawuli yatangiye kumurwanya no kumubuza amahoro ariko reka nkubwire ngiye ndashaka ko ukizwa ukazaba nka Dawidi
nawe ukazakorera Imana nka Dawidi, kuko Dawidi ngo yari afite umutima umeze nk'uko Imana ishaka. ariko nanjye rwose nzabikora. Ubikoze byaba ari byiza, byaba ari akarusho, nashimira Imana. nanjye nzabikora pe. Nibyo nanjye rwose nzabikora, nzaba nka Dawidi. uzakorera Imana, ko Bibiliya ivuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Yobu 28:28. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Mbese cyambere cyo ntabwo nzana ibiro byayo bibi. Wenda njyewe ngende deposit none ndagiza kwiga, ngende niba deposit njyewe ngende nyikorere. Nzakora neza. Aho yagomba kuyikorera uri no ku ishuri, kuko imyaka umaze ntabwo imyaka umaze urayizi, ariko ishigaje ntabwo uyizi. Niyo mpamvu ugomba gukizwa ukakira Umwami Yesu nk'umukiza wawe, akakubera ubuturo mu bugingo bwawe, ukazabona ubugingo buhoraho. Ese Mary, kuri none ko kuyikorera kuno mufata bino bito. Turaririmba tukajya kubwiriza abantu ubutumwa bwiza, kandi nabo reka nkubwira ikindi kintu Imana ikora nuko yaguha amahoro yo mu mutima. Udafite amahoro yo mu mutima ntacyo biba bimaze. Ubona ari ikibazo mbashaka kwita. None se ko mbona udutekerezo twinshi two mu mutwe. Nuko nyirimo mvuga ni Mary wanjye nk'umwana udafite nyina. Nata njyewe ngomba kuba namubwira ati ndumva afite icyaka, nakamucupa icupa ry'iki? Icupa ki? Ntabwo ugomba kunywa inzoga, narabikubwiye. Ndashaka kukizwa ukakira Umwami Yesu. Ntabwo mbishaka ibyo byose, simbikeneye. Ndashaka kukizwa, ndashaka kugendana n'Imana, ndashaka ko bubaha Imana. Tangiye kumbangamira. None se kubaha Imana nubivuga ngo njyewe sinzanywe base n'icupa ninywere base. Iki Imana igushakaho n'ugukiranuka. Nzatsinda, sinzatugwana, sinzatukana. Aha ni amategeko banyarumva bavuga tutarwana, kudatukana. Ndabyubaha. Ikindi kintu, ibi bintu wambaye ubikuremo. Ibi ni ibiki koko? Ibi ni ibiki? Ibi ni n'abasani. Usigarana isaha gusa. Izi ni staff z'abazanimere. Ikindi, umuntu wakijijwe ntabwo yambara isengeri gutya. Wambaye ishati ukaba sumati. Tari mu rugo ariko. Oya naho waba uri mu rugo. Ubona njya ngo bitamo ikote nka. None se ntubona ko buri munsi mba nambaye neza? Nyine ko ari uko. Nkeneye kukizwa, Imana ikazaguha ubugingo buhoraho. Njyewe ahubwo ndi wowe napfukama nkagusengera ugakizwa, ukakira Umwami Yesu nk'umukiza wawe, ukazabona ubugingo. Urashaka kuzabitekerezaho? Basi wenda ngiye kuguha igihe cyo kubitekerezaho. Basi reka ngiye nkwereka basi ibyo Mary, basi ngiye mfasha sibyo. Mary basi fasha, turabona rwose naravuze cyane. Basi wenda ndomereza n'igihumbi sibyo. Ngewe basi ngende ukora iki? Icupa rya nyuma ndahita mbireka. Kereka nimba ari fanta mbwire barumuna bawe bagende bayizane uyinywe, ariko nta nzoga nakugurira. Kirazira. Basi nyisezere. Kirazira. Sinzongera sinshobora. Ndagacikira ijosi. Ntabwo naguha inzoga. Mama nje yacitse ijosi we Mary urayena rwose. Ntabwo nshobora kuguha inzoga. Ntacyo ndamwafata ariko ndagenda nyigurira. Oya ndatuma umwana yikuzanira. Ese umwana kandi ndagutumira orange. Agoko ni y'abana nkamwe bamwe. Nanjye no kuri ngewe mama we. Ndagutumira orange. Ikindi ubwo bwanwa ugenda ubwogoshe. Ko nawe ucunze. Ese Mary nawe rero utangiye rwose kugira. Umurokore nyine amera nk'umurokore yikora neza akikuriraho umwana. Sindi kumuga. Uzi ukuntu Bibiliya ivuga? Bibiliya iravuga ngo ugomba kwiyuhagira ku mubiri no ku mutima. Kwiyuhagira neza. Ni gukora isuku ku mubiri wawe, ugakora isuku no ku mutima wawe. Gukora isuku ni ukwihana ibyaha, ukareka ibyaha kandi ukagira isuku no ku mubiri wawe. Nicyo Bibiliya yashatse kuvuga. Rero kende ubikore neza. Warambwiye ngine no gushishana. Nagushoye neza abana nasokoje. Abizi ko ngiye mba nifite n'ikinyabupfura discipline nk'iyo mu ndege. Mu ndege se wagezeyo habayo discipline? Musika rero hano umuntu agira discipline numvise ayabene. Ariko n'undi ndege zajyamo. Indege kuyijyamo uzayijyamo ariko nturayijyamo witubeshye. Wayijyamo se kutari wako ntaragupakingira ibintu ngo ugende. Nijo nise sinzajya muri Amerika. Ako ngiye nakigira. Uwiteka Imana azakujyana. Ariko uzajyayo warakijijwe. Ngewe n'ikimenyimenyi. Reka nze ngiye nkwereke ngiye kuno ngina natishijijwe. Nibi ntabwo se ibintu byanyu. Reka turirimbiye. Iyi niyo nziza. Iravuga ngo ndabaririmbira ibyo wamfiriye, wankunze mfite ibyanarararutse,
wambonye mw'iki Kristo ukaza mw'isi ukamfira yasize ingoma ye nuko aramanuka baramusuzugura ntibamwemera hari indi nshuti nka wese yakunda bayihinyura baramushingije bashashe imyambaro ngo hoza nahirwe umwami Kristo bukeye barahinduka batina bambwe bashashe umwami ubwo baramuhemura bakiza umwambuzi babamba Kristo ibyara byihanganira ngo nawe abone uko gucungura ibyara byihanganira ngo abone uko gucungura yavuye mu ijuru aza muri iyi si aburaho yarambika umusaya we apfira ku musaraba ngo nanjye ngeze mu ijuru ntabwo nzarambirwa kubaririmbira iby'urukundo rwe nuko yababajwe yanyemeye nk'inshuti ye zavuga hose izina rye amena urumva rero ko rero kumva ko njye marafashijwe njye banakuye mbonye wari wageze mu ijuru nurumara gukizwa rero uzabukuza ubwo yambabariye umva nkubwire ko nyine tugasubira mu mwe basi kano kanyuma basi uko nyibuze 152 njye mbana nafase njyewe kano kanyuma basi ntabwo nzarambirwa kubaririmbira iby'urukundo rwe nuko yababajwe yanyemeye nk'inshuti ye zavuga hose izina yanyemeye nk'inshuti ye zavuga hose izina rye yanyemeye nk'inshuti ye zavuga hose izina rye yakwemeye nk'inshuti ye zavuga hose izina yo yakwemeye nk'inshuti ye zavuga hose izina rye nabomeye nk'inshuti ye zavuga hose izina rye amen nk'inshuti ye zavuga hose izina rye burya bya bintu burya ni original birakaza ni original biragusaba kukizwa kuko iyo bigiye mujya mu munyengo utari wajyamo n'umunsi wari bisaba kuka wantu bisaba rwose umuhogura ngiye rwose umuhogura none se ngiye wigeze wumva hari amazi nanyweye cyangwa hari icyayi nanyweye kuva mu gitondo wigeze ubona hari ikintu ngiye nuko wenda ngiye kenshi mpamenyere reka ugomba ngiye icyo ngusaba no gukizwa ukakira umwami Yesu nk'umukiza wawe ukazaronka ubugingo buhoraho nta kindi ngusaba nta kindi ibyo nubikemura ibindi byose tuzana rwose ngiye nari nakijijwe ngaba sinangiye wenda nkorera karakantu hasi ikizi nakijijwe nyine wakijijwe se umuntu agusengeye ngiye nakijijwe aturanye n'ibyaha byawe sonje fite icyo cyaha ko urabifite nabyo kandi ujye usuzugura awe meretse wenda yo munsi wonyine ari uko wenda numvaga nyine nameze neza ngiye numvaga rwose nacitse intege kandi nkumva ngiye mbara abapeti bari hariya uranuma kandi hari abavana hari abarumuna banjye usizajya uri n'ahantu hose ngomba kugutuma kuko narakubyaye ntacyo basi ntacyo mbabarira ikirya cyo cyonyine n'ibindi byose Imana ikubabarire mbabarira nubwo n'Imana imbabarire ari n'umutipe ejo bundi warashatse kunyendereza ndamutuka imbabarire Imana ikubabarire vuga ngo Imana imbabarire muri byose Imana ikweze namwe basi mu mbabarire basi nimba wenda mwarigeze umuntu wese wenda wakumva ko namubabaje hasa mbabarire ariko ngewe rwose ngewe nta muntu rwose mba numva nababaza nabangamira bose namwe arabizi ko ngewe ntabwo
igitima kibi. Nzi ko wenda ngewe ahubwo nyine ngewe mu mbabaza ahubwo bande bakubabaza nisemeye ko nakubwiye wasi nyine ntabwo nge nakugurira inzoga kereka fanta nabwo ya orange nta kindi kintu nakugurira. Ikindi jya kurya bahishije ibyo kurya birahari, umuceri urahari n'isosi n'ifriti nzi ko ari byo ukunda birahari rwose. Igihe ujye kunywa zemeye zose unywa amazi cyangwa unywa igikoma. Bazi no isinera hasi wallahi. Urezima burambira ngo nk'igikoma ubuyi. Baba we. Jya kunywa igikoma kirahari muri telemosi. Ngiye kuvuga. Oya ugomba kukinywa. Iguma. Ariko ujye wibuka ko turi na muri guma mu rugo. Ugomba kunywa igikoma. Nyoze guma mu rugo ni bituma umuntu atashobora kuba yakifatira wenda akajya. Reka kirazira. Ntabwo ugomba kunywa inzoga, ugomba kunywa igikoma ukanywa icyayi ukanywa amazi, ibyo ubundi biba bihagije. Ndetse na fanta nari nibagiye nta niyo nkugurira, nta niyo nkikuguriye birahindutse. Unywa igikoma n'amazi. Meri utashaka gukora amakosa twasomye ubyemera turi gusoma ijambo ry'Imana. Bibere ngo kuba witeka nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka. None rero wowe igikoma muri bibiri igikoma se banashizemo isukari yanjye. Biravuga ngo guhiga umuhigo nuhigura bisa nko kutawuhiga. Rero nawe wahize umuhigo wo kungurira icyo wakunywa ikihe nyine wamubwiye nyine ngurangurira icyo kunywa. None igiki nyine si nyine ubundi kungurira icyo ushaka nyine. Ngewe nakubwiye ngo nkuguriye nakugurira fanta ya orange gusa cyangwa nkakugurira bakazana amazi bayatetse arahari amazi yo kunywa arahari n'igikoma kirahari bagihishije. Ni super deep ntabwo nahinywa rwose nta nukaze kivuze. Ugomba kunywa igikoma kwari igihe utazakibona nutihana. Ngo naburi igikoma wese urabona biri kugera he ifu y'amasaka. Wowe ubona ko turi muri guma mu rugo ibintu byose ugomba kubirya. Byose n'ibijumba n'ibishyimbo bya maganda byose ukarya. Abayobozi bacu sasa bari gutufuragira badukubita amashyimbo nyine ni ibishyimbo nyine ugomba kurya. Ugomba kurya ibishyimbo n'akawunga kandi akawunga gakomeza abasore. Kawunga n'umuceri shaka kuba Goliath cyashaka kuba Dawidi ntabwo nje. None se Dawidi ntiyaryaga umuceri ntiyaryaga kawunga buriya baryaga n'imitsima. Baryaga ibintu bitera imbaraga bituma bagira imbaraga. Gwera bitsima duteka mu yikoma ngo nibyo baryaga ntabwo baryaga biriye ngo baryaga gwera bitsima by'amasaka. Umutsima w'amasaka barabujyaga nyine. Uzi ukuntu uryoha? Nawe narya n'akawunga sinakarya. Akawunga ukarya niko kazagukomeza ukabyibuha ukareka kungana gutyo urananutse nawagira ngo ubinyuma y'urugo nturya. Ugira ngo mbiwe ese wagira ngo inyuma y'urugo nturya rwose kubera icyo utagira urya. Mbiwe ngari na Mary oya hatu erega nkeneye umusore tungana uburyo twinagendanye mu muhanda uni muntu yashaka kumhohotera ugahita umuvana mu nzira ko kaje na Dawidi inzungu zarimo hariko nzabavunira umuheto. Bese kuri gutukana ni icyaha ariko narimvuze ko nzabavunira umuheto abanza. Oya ni icyaha ntuzongere gutukana icyo gitutsi ni kibi nta nubwo Imana ikemera. Uburi gutukana nubwo si ubwo wihannye iki. Nta cyo nanone Imana ibabara. Ariko ugomba kujya urya ukagira peti. Peti nyine nafashe agacupa buze namwerera super deep ushaka kunzanira. Reka nimba utarakizwa rero ubwo uba wigendeye ubwo uzakizwa utakijijwe. Mbese wakijijwe kandi umbwira ko ushaka amacupa. Ngasoma muri Luka ahehe ntago mazi ibindi birabireba muri Luka agana ngiye kugusomera ijambo ry'Imana. Ngiye kugusomera ijambo ry'Imana ribiri muri byakozwe n'intumwa bice 10 murongo wa 34 harabango Petero aterura amagambo ati ni ukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Ubwo urumva miki wowe? Ubwo urumva mwiki? Kwemera. Imana ntabwo igirobanura ku butoni. N'abanyabyaha bari inyuma irabemera ikademera ko bakizwa. Nawe rero irashaka kukizwa kuko mubo itazarobanura ku butoni nawe urimo.
ngo kandi abakora ibyo gukiranuka bose irabemera irabakunda ibafite mu gitabo cy'ubugingo. Ese ubundi bo wanditse mu gitabo cy'ubugingo? Izime ntabwo wanyandikishije. Hehe, mu gitabo cy'umwimerere urimo, cya leta urimo, ariko mu gitabo cy'ubugingo nturimo. Ese byaba abantu bose bajya baza hano bose babazanye ibitabo by'iki? Ikiheze Ngemeruka bamunyandikisha. Nese ntabwo mu gihugu nzwe. nyine mu gihugu urazwi, ariko mu gihugu cyo mu ijuru ntuzwi kuko ntiwanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Hari igitabo cy'ubugingo, Hari abantu banditswe no mu ijuru se? nyine hari abantu banditse mu gitabo cy'ubugingo, hari abanditse mu gitabo cy'imirimo. Burya iyo utanze 10,000 uba uri kwandikisha mu ijuru, iyo utanze 5 uba uri kwandikisha mu ijuru. Noneho iyo umaze gukizwa wandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Mu ijuru hari abantu bandikishije. Hari abantu biyandikishije mu gitabo cy'ubugingo batazanavamo, izina ryabo ritazanasibama, bazabaho iteka n'iteka. Wowe wanditsemo? Uzigende wigenzure nusanga wanditsemo arabara amahirwe, ariko nusanga utanzinditsemo uzarimbuka. Nkubwije ukuri nubwo uri umwana wanjye, ngewe nanditse mu gitabo cy'ubugingo, ariko wowe ntiwanditsemo kuko ntukijijwe. Niba urimo nanjye ntabwo urimo kuko buri wese azagenda ku giti izuru, ariko ntabwo waba uhari ntubure kumfata. Ntazasiga. Ntabwo ngewe nagufata kuko ngewe ntabwo ari ngewe ubishinzwe. None nkubaza unsubize, ubu wajya ku kigo cya gisirikare ugapfa kwinjira ntibagufate? Bahita bamenya kuri aduyi uje kubinjirira. No mu ijuru niko bimeze. Ntabwo ushobora kujya mu ijuru utarakoze neza. Ntabwo ko yarongeye kureba. Ntabwo wapfa kujya mu ijuru utanditse. Bazana ibitabo, bazana icyambere cy'imirimo bakareba ko wanditse mu gitabo cy'imirimo, bakazana icya kabiri bakavuga bati uyu muntu yarakijijwe byagenze gutya na gutya. Iyo basanze uri umunyabyaha ujya kwa shitani, kuko shitani nawe abateza amaboko kugira ngo akwakire nyine ushyane nawe. Mu ijuru hazaba yabera gusa, kandi barabagirana nk'inyenyeri. Kwa kundi inyenyeri irabagirana, uzi ukuntu izahabisa, aho tuzaba tugenda hose hazaba hasa nka sahabu, hazaba hagibengera nka ya mabuye ya yasipi. Uko bengerana niko mu ijuru hazaba habengerana. Noneho abamarayika bazaba bariyo, yewe ba Mikayeli, babandi bose ujya wumva bazaba bariyo. Iyo umukiranutsi yagiyeyo rero bose barahaguruka bagakoma mu mashyi. Nezime cyane nabonye hari kibebi cyari cy'umuturanyi ara ku muhanda nacyo kizaba cyagiyeyo. None se yaba yakoze ibyaha akayijyamo, nta juru yajyamo, nta byagiye. Nanjye najyayo, ntajyayo agiye mu ijuru y'umukiranutsi agezeyo. Cyakese umva najyayo, umva ariko gumyana naho tega amatwi wumve mu ijuru ko hateye. Mu ijuru ni heza cyane. Iyo umukiranutsi w'Imana agezeyo bose bahagurukira icyarimwe bakakoma mu mashyi. Umusirikare wa mbere akamureka, umva se, umusirikare wa mbere akamureka agatambuka, uwa kabiri akamureka agatambuka, uwa gatatu akamureka agatambuka, uwa kane akamureka agatambuka, uwa gatanu akamureka agatambuka, uwa gatandatu sasa ubu ugeze iruhande rw'Imana, uri kumwe n'Imana neza, hano harabagirana, wishimye umeze neza, habateye amabengeza. Rero ntabwo ngewe najyana n'umwana aho hantu, ni wowe uhakorera wenyine. Ntabwo nge nahagukorerera ngo byemere. Ntabwo wamvugira se? Reka da, ntabwo byakunda. Wowe ni wowe ugomba kwivugira, ni nawe ugomba gukora iyo mirimo, ni nawe ugomba gukizwa. Iyo umaze gukizwa rero uba wanditse muri cya gitabo cy'ubugingo. Ariko iyo waguye mu cyaha ugakora icyaha, biba bisaba kujya kwihana kugira ngo Imana itarakara, kuko yirakaye ikwandukura mu cya gitabo cy'ubugingo no gupfurapfa. Yambabarira. Imbabazi. Saba Imana imbabazi, ntabwo ari njye ukubabarira. Ariko jewe cyakoze ngiye gusaba Imana imbabazi, ndabwira na cyakisi ntabwo najya mu hejuru n'umusize ngewe ntabwo bibaho. Jeje nabere mugegenda umubwire rero umwatuza agakiza mugenda ubwire mukizwa tuzagendane, kuko hari ahantu hano uburyohe ndagasha. Ntabwo mu ijuru abagore n'abagabo bazabayo. Ntabwo uzatungayo umugore mu ijuru. Nise ubwo ngo waje uri umugabo kare mbari icyo ngicyo nana. Nise wagenda nta mugore mu ijuru hari hagije, ni mu ijuru nyine. Umva nawe ngo ni mu ijuru. Nise sinumvise ngo ntabwo ngo nta kintu wabura. Hari imbuto zirutiza mu isi, hari ibyo kurya birenze ibyo mu isi. Reka nkubwire rero,
Mary hariyo sare bura n'icupa oya ntariyo hariyo vino yateguwe kuva isi yaremwe nta cupa tuzajya tubona ntusubundi bwo nabangiye kugira hariyo vino yateguwe kuva isi yaremwe tuzagenda tukanywaho izaho yaraga reka noneho nkuze oya uwo ihora ari nzima ntabwo igigaga mu ijuru se ntari ikintu cyaho kigaga noneho ngo yuriye urubuto rumwe gusa kandi gatoya kamwe gato gahita kaguhaza ishakura ribona ako kanya uhita uhaga kumva urahazi kumva uguwe neza mu ijuru rero icyo ushatse cyose urakibona ariko ikitazabayo ni abagore n'abagabo nzajyayo na kesi tugenda imbere y'Imana geti musasa gendaje ntabwo uzajya utarakishijwe inshuti yavuga nge ndirimba nkandirimba mwana wanjye ntabwo uzajya ndirimba nkandirimba njya numva uririmba ngo mwijore mbere y'Imana ibyo ugomba kubikorera mu isi kuko mu ijuru ntabwo uzabiririmbira no uzamvugira mu ijuru hari izindi ndirimbo zateguwe kuva kera tuzaba turirimba turamya Imana ibikurunana abakuru n'ibizima bazaba baririmbira Imana icyo gihe rero izi ndirimbo turirimba mu isi zaba zasigaye tuzajya ahubwo tugiye kuririmba izateguwe kuva isi yaremwe none se ngo mfite umuntu umvugira ntabwo ari we uzamvugira ntabwo njye nakuvugira ngo bikunde ko ndi umwana wawe ntabwo njyewe mu ijuru ahubwo njyewe ngomba kukubwiriza mu isi kuko nimara kukubwiriza mu isi ugakizwa uzabona ubugingo buhoraho ariko udakijijwe uzarimbuka uzagenda kwa Satani nk'uko abandi bose bajyayo abantu bajyayo rero ni abasambanyi ababeshyi abatukanyi abicanyi abakunda gukora ibyaha bose n'abarozi abo bose bazajya kwa Shitani ntibazajya mu ijuru Bibiliya rero avuga ngo munyure mu irembo rifunganye kuko inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini iyo nzira ni igihogere abayicamo ni ngo bazarimbuka ariko abaca mu nzira ifunganye ni ukwiyanga ukareka inzoga ukareka kubeshya ukareka ubusambanyi ukareka biriya byose ukora ubundi ukazabona ubugingo buhora bikuremo rwose ntabwo mwasiga bikuremo kugira ngo ijuru uzarijyemo nuko byose ubikuramo ntabwo kano ndaza kukavanamo ubwo ntabwo nabona uko nkakuramo gace ntabwo nakandi cyakafitemo nuzi y'agasumari ubu wambaye umusumari koko oya nyine nakadohera n'agatari kadodo gakomeye bakubwira agacisha urwembe mu kanya ugenda ugace ariko icyo ngusaba no kukizwa ukakibuza reka ngusengere Mana dusengeye uyu musore kugira ngo mubabare ibyaha n'ibicumuro yarabeshye yaratukanye yarasambanye yanyweye inzoga mubabarire aho yagenze nabi bidakwiye umubabarire wese ubugingo bwe wese akanwa ke kugira ngo azabone ubugingo buhoraho urakoze ko umubabariye ni mu izina rya Yesu amen Mana babarire Imana yakubabariye ntacyo ngo nanjye tuzajyana mu ijuru mbere rero njyewe umva nanisunze njyewe nta kibazo genda ujye kurya byahiye nyine nawe nyine shyira nyine ubwo ariko nyine yawe inuze nyine sinibagiwe fanta ndayikugurira cyangwa ugurire pineapple ariko pineapple iraryoha oya ndatuma umwana arayikuzanira pineapple wambwiye ko udashaka orange ndagutumira pineapple nayo ni nziza kabino bijugunye nyine genda ujye kubijugunya urabijugunya muri toilette muri toilette kandi ahubwo nani bacyo bambwiye tujyana gusenga sibyo hari ku rusengero rwawe kuri Gibeon sibyo aho njye ntibazongera kujya bandeba cyane nta muntu uzakureba rwose ninde wagushobora kureba se ubwo abantu bose ngiye kubahita mbabwira baze kuri ahubwo Gibeon Christian TV noneho bajye no kuri Gibeon baze no kuri Gibeon Christian Church iwacu kwa mama baze gusenga
bumva ubutumwa bwiza nanjye noneho babashiti banjye mwese nakijijwe nanjye kujya mbabwiriza mbabwira ati haleluya. Ese ubundi ko wambwiye ngo ntabwo ushaka ko abantu bajya bakureba bagomba kukureba, none se uzavuga bareba hasi cyangwa uzavuga bareba mu ijuru? Ntabwo nzavuga nimba ari icyo. Bagomba kukureba bagakuhanga amaso. Okay, ntacyo nibandebe sibyo. Nibandebe ntacyo, ariko bandebe bakore subscribe kuri Gibeon Christian TV, bakore like, batere commentaire bavuge ngo uyu mwana koko murabona atazaba pasiteri koko akaba nka Dawidi, dore reba ndi nka Dawidi sibyo. None nimurangiza mukoreshe sibyo, mujye mugahereza n'abashiti banyu batari bandeba, none mutangire none mundebe none nanjye none nyizwe none mutije munateraho na comment muvuga ati uriya mwana koko azaba mu Dawidi. Haleluya. Amen. No nkahandi natwe tuzakomeza nanjye none nkahita nza none nkajya nza none nambaye igoti neze neza. Ewe shaka kwambara igoti? Nkambara igoti. Ibyo babivuga mu giturage igoti. Igoti babivuga babasaza bo mu giturage ni bavuga ngo igoti ni ikoti. Ikoti. Karuvati. Mukore subscribe kuri Gibeon Christian TV, mudukisinge, mudulikinge, mudupushinge, muduflowinge, byose tubikore tubane amahoro y'Imana wane nawe hamwe na mama wacu. Amen. Turabakunda cyane. Haleluya. Turabakunda. Amaraso Yesu abatwikire. Amen.